Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe abigishamategeko bari bavuye Yerusalemu baravugaga ngo yahanzweho na Belizebuli kandi ngo ni umutware wa roho mbi, niwe yirukanisha roho mbi. Nuko Yesu abakoranyiriza iruhande rwe ababwirira mu migani ati, sekibi yabasha ate kwiyirukana? Ingoma yibyayemo amahari ntishobora gukomera, n'umuryango wabyaye amahari nawo ntushobora gukomera. Niba rero sekibi yirwanya akicamo ibice, naba agikomeye ake kaba kashobotse. Kandi nta muntu ushobora kwinjira mu nzu y'umunyamaboko ngo asahure ibintu bye atabanje kuboha uwo munyamaboko, hanyuma ngo abone uko asahura inzu ye. Ndababwira ukuri, abana b'abantu bazakizwa ibyaha byabo byose ndetse n'ibitutsi batutse Imana. Nyamara uzaba yaratutse Roho Mutagatifu ntabwo azagirirwa imbabazi bibaho, ahubwo azashinjwa igicumuro cye iteka. Yesu yababwiye ibyo abitewe n'uko bavugaga ngo yahanzweho na roho mbi. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe, birababaje kumva abantu bakuru b'injijuke aribo bahindutse injiji bakagoreka ukuri. Twatangije igitambo cy'Ukaristiya twibutsa ko abantu bakuru baba bategerejweho gushyira mu gaciro. Kugira ngo bayobore abataguza, kugira ngo bafashe ab'intambwe zitarashinga, kugira ngo bakomere nyine muri izo ntambwe mu nzira yo kugenda nabo bagana mu gushyira mu gaciro nk'abantu bafite ubwenge buzima. Icyakora hari igihe abantu bakuru, abantu b'injijuke nyine bahinduka injiji, maze bakoreka ba bandi nyine bataguza, ba bandi bakeneye kubwirwa ikiri cyiza, igikwiye gukurikirwa, cyangwa se bagatuma bibacanga-canga, ntumenye ikiri ukuri icyo ari cyo, ntumenye icyagukwiye gukurikirwa, kugira ngo buri wese ase naho yibwiriza icyo gukora. Kandi umuntu witwaga umubyeyi, witwaga umurezi, witwaga umuyobozi, witwaga ubiyeguriye Imana, witwaga umuntu wabatijwe cyangwa se wahawe n'amasakramentu yandi muri Kiliziya, yagakwiye kuba uwo muntu uyobora abandi mu kuri, ubagaragariza ukuri. Twumvise uko Yesu Kristo ubwe ahura n'abo bantu ngo bari abigisha amategeko. Hari igihe umunyamategeko yambwiraga ati, twebwe rero mu rukiko tugomba gukora ku buryo n'ibintu bidasobanuka bitavugika ubivuga, kandi ukabishakira imvugo nyayo n'amategeko abirengera, n'ibintu bidakwiye kurengerwa ukabishakira uko ubirengera. Nyagasani Imana yanjye, ni byiza ko mu nzira y'ubukirisitu twitonda cyane kugira ngo dusabe ingabire y'ubushishozi, ingabire y'Roho Mutagatifu yo gushishoza, ngo tudacurama, tugacuramira ahakwiye kutwegereza Imana, maze aho ngaho twacuramiye tukumva ahubwo niwe Imana nayo ubwayo yagombye kubiri
icuramanye natwe yacuritse umutwe. Tutekereze ukuntu aba bantu babigisha amategeko bavugaga ko bazi Imana. Padiri mvuga ni nzimana. Abakristo bazindutse mu misa ya mu gitondo n'abadukurikiye ku bitangazamakuru radio na televiziyo tuti tuzi Imana, ariko twarangiza iyo mana akaba ariyo turi kuvuga ko atari Imana. Abibwiraga ko bazi Imana, Imana bakaba barangije kuyihindura ikindi kintu, ndetse bakavuga ko ibyo ikora ari bya shitani, ari bya sekibi. Mwumva aho umuntu ashobora kugeza. Ibyo byari bitewe n'iki? Ko aba bantu bari babonye Yesu agira impuhwe, ko abantu bari babonye Yesu yitaye ku bantu bashikamiwe, ku bantu batereranywe, bati uyu muntu uri gukiza izi roho mbi, uyu muntu uri kugirira impuhwe abantu, nta kuntu ataba akorera shitani, ndetse akorera umutware wa shitani, shefu wazo Belizebuli. Ibi nakora ngo bishingiye ku mutware wa shitani. Ngaho umuntu ashobora kugeza ibintu bidashidikanywa, tukabona Imana itugirira neza, maze tuti nubwo byose bwose bishidashidikanywa abantu babyemeye, nubwo turi kubona ubwiza bw'Imana, nubwo turi kubona ineza yayo, ariko ibi bintu bibangamiye uko twe dushaka kubaho, uko twe twifuza kubaho muri iki gihe. Hari igihe ureba ukuntu ibihugu by'Iburayi bitsindagira Afurika imigenzereze icuramye rwose, kandi hari akenshi bavuga bati nitwe bakuru banyu mu kwemera, nitwe bakuru banyu muri demokarasi, nitwe bakuru banyu mu buyoborere, ngaho nimukurikire ibi bintu. Maze ukibaza uti ese abantu ko ari bakuru kubanza barengeza imyaka 18, ni gute batekereza batyo? Abantu se kubanza bagiye mu ishuri, kubanza banaminuje yewe, ni gute bigeze ahangaha? Ni byiza rero ko tugiye mu rwego rw'ukwemera turushaho gushishoza cyane, turushaho gusaba ingabire ya Roho Mutagatifu y'ubushishozi, kugira ngo natwe tudacurama, cyangwa se niba twanacuramye tuvuge tuti nyagasare turashaka gucurama, ko uwo mutwe wacuramye tugendesha umutwe amaguru ari hejuru, yo twifuza ko twongera gusubira ku buryo bwa kamere. Nyagasani uburyo washatse, ubwo ko umuntu agenda ahagaze hagaritse amaguru, maze ubwo kwemera kwacu kukamurikirwa n'ukuri Imana ishaka ko umuntu ayoboka. Kumvise rero mu isomo rya mbere ikintu cyagombaga guhuza abantu. Dawudi wari umaze gukomera, wari umaze kuba umwami, ngo hari abantu bamuzana imbere bavuga bati ubwo uje kudutera rero abahebuzi, ngo ntuzinjira hano, impumyi n'abacumbagurika. Abo bantu rero kuko Yesu niwe yari kwitaho, yari kwita kuri abo bantu bameze gutyo, impumyi n'abacumbagurika nibo bazabikubuza. Ubwo bavugaga ko bazaba bamaze kubagira intere, bazaba bamaze kubatsinda. Nyagasani yaje kurengera abantu bose, cyane cyane abaciye bugufi, yaje kurengera ukuri. Nyagasani niwe kuri kwacu, nyagasani niwe ushobora kutwereka imyumvire ikwiye muri iki gihe turimo, muri isi yacu, muri Kigali yacu. Nyagasani ashaka kugosora imyumvire yacu idahwitse. Niyo mpamvu rero gushyira mu gaciro dukwiye kubisabanya cyane nyagasani, kuko n'umuntu mukuru, n'umuntu wibwiraga ko azi iby'Imana ashobora kugeza naho gushyira mu gaciro byabuze. Maze birumvikana ko za mpumyi zombi ngo imwe yarandasi indi, ubwo zose ngo zombi zigwa mu rwobo. Muri Ukaristiya ntagatifu twongere kwitura imbere ya nyagasani, tumubwire ko dushaka kumva ukuri nyakuri, kumva Imana uko iri, kumva muntu uko ari. Kandi igituma rero umuntu acura amagurya ni icyaha. Kristo Yesu akuzwe.
icyaha nijye gituma umuntu imyumvire nyine icurama cyane kugeza ubwo wibaza niba agitekereza ku buryo bw'abantu bazima nubwo yabahagaze nyine kuko baravuga mu Kinyarwanda bavuga gupfu ahagaze guye umuntu yapfuye ahagaze aragenda yego muramubona n'inyama n'ibiki arahagaze ariko mu byukuri nk'aho yapfuye ahagaze n'umupfu wigendera utembera ni byiza rero kwibuka icyaha ko ari cyo gituma buri muntu acurama akavuga ati ngiye gusobanura n'ibintu bidasobanurwa ngiye gusobanura kugira nabi ngiye gusobanura kwica amategeko y'Imana hari n'uwigeze kuvuga ati wabona wica amategeko y'Imana cyangwa se ugwa mu cyaha ariko kugwa mu cyaha warangiza ukajya kubitoza abandi noneho ugafata inyandiko ukandika igitabo ukajya kuri televiziyo na za radio niyo zabariza igihugu ukavuga uti dore ibintu bikwiye rero burya wageze ahari ndimuka abantu barakwiye kureba bakavuga bati uriya muntu no kugirirwa impuhwe kuko gutoza abantu kugira nabi gukora icyaha ubundi rwose nihangane kubivuga gutyo ubundi abo bantu bigirwa n'abantu babarozi babagome ni byiza rero ko mu kiliziya twongera kwibuka uko ishobora gufatwa muri isi ya none ijambo ryayo rigahinduka ijambo ritari rinyakuri dusabe nyagasani kugira ngo akomeze gutoza iyo kiliziya duhungiramo dukunze kuyita inkuge hahandi bwa bwato abantu bajyamo maze bagakira umwuzure bagakira ibyari bigiye kurimbura abandi kuko nyagasani aduhungishiriza muri iyo kiliziya ya Kristo twahurire na Kristo rero usubye rero no kutamenya Imana abantu bayishinja kurwanya Imana nyine kandi Imana iri rwagati muri twebwe Kristo ibyo bintu byose yabyakiranye kwihangana bavandimwe inzira y'ubukristo igomba kujyana no kwihangana kandi niko ko Paulo mutagatifu abivuga neza ngo urukundo rurihangana ntirugira ishyari agakomeza Yesu Kristo ati maze rero ubu ngubu ni nk'aho mututsi Imana ntimushobora kubabarirwa rero mutamaze kwiyemeza cyangwa se kwemera icyaha cyanyu cyagumaho niba mudaciye bugufi ngo mwemere icyaha cyanyu kuko mututse roho mutagatifu mututse roho w'Imana mututse roho utanga ubuzima kutumvira ubundi Imana byagombye kuba ari ikirego gikomeye cyane dusabe nyagasani kugira ngo twongere kuzirikana ya mategeko ye amategeko y'Imana tuyavuga kenshi mu mategeko mu masengesho ko ari icumi twibuka ibyanditswe bitagatifu guha icyubahiro Imana yacu tugakomeza kugeza kuri rya rindi risoza aya mategeko y'Imana twibuke rero aya mategeko y'Imana maze tuyatoze n'abandi kugira ngo Imana ikomeze guhabwa icyubahiro muri isi ya none muri gihugu cyacu mu rugo rwacu ku kazi aho turi kandi noneho twibuke kuba abantu bakuru abantu bashyira mu gaciro abantu b'injijuke batari injiji batajya no kujijisha abandi nyagasani atubwira kudatangazwa no kugera imbere y'abantu ukabona bashyizemo ibihato kandi waruzi kuri kuvuga ukuri ntidutangazwe nuko kiliziya yafatwa nuko abakristo bashobora gufatwa twibuke ko turi mu nzira nziza gukomeza inzira watangiye ntucika intege niba ubona ko uri kumwe na nyagasani unyagasani muri kumwe tujye rero dusaba cyane gushikama kugira ngo tudacika intege kandi dusabire cyane abakristo batotezwa kugira ngo Uhoraho abahe imbaraga zose nabo bagire kwihangana kwa nyagasani Yesu Kristo abatagatifu bose nuko babayeho intumwa za nyagasani nuko zabayeho abigishwa ba Kristo niko bagomba kugenza
twese turangamire Yesu Kristo kugira ngo ari we ubwe utubwiriza maze tube babandi bashyira mu gaciro babandi Imana yikundira ukuri kuvugwe muri Kiliziya ukuri ariko kwimikwa mu rugo rwawe ukuri aba ariko kwimikwa mu mutima wawe Nyagasani akwifuza cyo yanagutumiye kugira ngo agushyire muri babantu bashyira mu gaciro kuko ushobora kuba wararangije kuba mubacuritse umutwe mubacuritse imyumvire kuko icurika myumvire ryagera ku bantu bose twabyumvise niyo mwaba mwitwa abigisha amategeko niyo mwamura abakateshisti niyo mwamura ababyeyi mushobora gusanga mwaragiye kure y'Imana ejo tuzirikana ari naho nsoreza kuzirikana kwacu twumvaga uko umuhanuzi yagiye kubwira Ninivi ngo niyicuze abantu bose bo muri Ninivi baricuza hasigara umuntu umwe uticujije ari wende Yonasi wari uri kuvuga ati nimwicuze bose Ninivi yaricujije ndetse bambara ibigunira umujyi wose hasigara umuntu umwe rero utari wahinduka kwereye ababwiye ngo nimuhinduke mwese dore bigiye gucika hasigara umuntu umwe kuko nababwira gutya bikarangira padiri butarahinduka bikarangira abakristo gatolika aribo batarahinduka bikarangira abakateshisti aribo batarahinduka umujyi wose warahindutse usibye Yonasi nawe rero uhoraho amukoresha urugendo ahubwira terega ndi Imana y'impuhwe ndi Imana y'urukundo n'abariya nabo nabanje dukora urwo rugendo rwo kugarukira Nyagasani kuko natwe dushobora kujya kure y'ukuri niyo twaba turi abahanuzi niyo twaba turi abakristo Nyagasani Yesu nabane namwe